Ngo hegeri, ngo mege, ngerikeke, nge musibi. Abasa, résultats zasohotse ubu ngubu. Bamwe nyine babahaye ngo GS Burema, ngo GS Rwabutenge, ngo GS Rwahoko, ngo GS Bikenke. Azi mwana, reba, ugiye gufata imyaka 3 wiga ngo indimi, ngo indimi. Umujene ahise afata amezi 6 agiye nko muri Action College, nawe agiye kwiga indimi. Iyo myaka 3 uzayirangiza we yarageze ku isoko ry'umurimo, niba ari n'ako ka experience, niba ari n'abo bantu bamenyana, byose yarabibonye. Noneho hari abantu baba bumva ngo ibyo bintu ngo nta kintu ngo byo ngo bo byabakoraho, ngo kubera ko ngo batsinze babahaye ngesi, ngo Matovu, ngo sewati, ngo sewati, ngo babahaye ngo construction, ngo babahaye ngo food and beverages. Ugiye kwiga guteka imyaka 3, umujene aragenda abyiga amezi 6, muzahurira kuri terrain nta na kimwe cya kabiri cyibuze. Ni gutyo bigomba kugenda. Ntacyo nyine, nimugende tu, wenda mwe muzazana indi strategy itandukanye n'izo twazanye zose.